Nifuza kugusanga Nyagasani, ni wowe buzima, Nyagasani, ni wowe bukire. Inkuru ibabaje iravuga ko Polisi y'u Rwanda itangaza ko umuhanzi Kizito Mihigo wari ufungiye kuri sitasiyo ya polisi y'i Remera bamusanze yiyahuye, yapfuye. Itangazo rya Polisi y'u Rwanda riravuga ko mu rukerera rwo kuri uyu wa mbere ahagana saa 11 aribwo basanze Kizito Mihigo w'imyaka 38 yiyahuye. Polisi ivuga ko kuva tariki ya 15 na 16 Gashyantare Kizito Mihigo yari yasuwe n'abo mu muryango we ndetse n'abamuhagarariye mu mategeko. Iri tangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda, CIP John Bosco Kabera, ntirivuga icyo Kizito yiyahuje, gusa hahise ngo hatangira iperereza ngo bamenye icyatumye uyu muhanzi yiyambura ubuzima. Nshaka kukwigana Nyagasani, ariko bikananira. The Zoom TV 24. Yewe, iyo maze igihe kinini ntajya gusenga, mba numva nsa nk'uwashwanyutse, mba numva nkeneye ikintu cyo kongera kikanyegeranya. Gushwanyuka nshaka kuvuga ni iki? Hano ku isi tuba mu bintu byinshi biturangaza, ugasanga umuntu ariruka ashaka amafaranga buri gihe, umuntu ariruka se ashaka ibintu bitandukanye bimuteza imbere, n'abandi noneho bamushaka, ku buryo umuntu aba akeneye igihe cyo kwiroturuva, akongera kumva icyanga cy'ubuzima bwe n'icyo abereyeho, akitekerezaho. Isengesho rero ni icyo gihe. Isengesho ni igihe cyo kwitekerezaho no gutekereza ku Mana no kuba waganira nayo mu mutuzo. The Zoom TV 24. Yes, twizere ko mukomeje kudukurikira mu bice bitandukanye nk'uko mumaze kubimenyera. Abasitari tuba turi nabo benshi cyane kugira ngo tugende tuganira kuri gahunda nyinshi zabo zitandukanye. Turi kumwe na Kizito Mihigo, ngira ngo abantu benshi abagwa ku mutima. Kizito, twongeye kwishimira kongera kukwakira. Mwakoze cyane kunyakira. Ngira ngo Kizito, aho abantu benshi wenda bari bamaze iminsi batakubona mu bihe byashize, waraje ariko utangira gushyiraho ibihangano bishya. Kuri uyu munsi nabwo ufite indirimbo nshyashya, ni iyihe mpamvu watumye uyihimba? Uyu munsi nabazaniye indirimbo yitwa Le Pape François. Ni indirimbo nahimbiye Papa, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi. Indirimbo rero ivuga ibikorwa bitandukanye akora, uburyo yitangira abantu bababaye, uburyo agaragara mu biganiro n'abandi bo mu yandi madini kandi bihuza amadini, uburyo ari umuntu ujya ahantu hari amakimbirane n'intambara kugira hoshe, aharanira amahoro. Mbese Papa nk'umuntu utagarukira muri Kiliziya Gatolika gusa, ahubwo urenga inkuta za kiliziya akajya no mu bandi bakristo batari abagatulika, kugira n'abatari abakristo d'ailleurs, kugira ngo abe umuntu ubiba amahoro mu bandi. Igitekerezo kuri Papa, Kizito, kubera ibyo wenda utaririmbye, kubera icyo utaririmbye nka ba Rwabugiri, niba ariko nabivuga, akaririmba Papa, bijyanye no kwemera cyane kurenza. Ya, bon, n'ubundi nkunda gukurikirana amakuru cyane ya Kiliziya Gatolika nk'umuntu nanjye w'umugatolika, kandi uriya mupapa n'ubusanzwe mubonamo itandukaniro rinini cyane n'abandi bapapa bamubanjirije. Nari maze igihe rero numva birwaye ko nakora igihangano kivuga ibyo byiza akora, ariko harimo n'ibyo kwemera justement, kuko muri iyi ndirimbo nsa nk'ukomoza ku ruhare rwa Papa n'ubundi mu kunga abakristu gatolika. Papa ni ikimenyetso cy'ubumwe bw'abakristu, kuko muzi ko Papa buriya, ukurikije uruhererekane rw'abapapa bagiye baragenda bakagera kuri Mutagatifu Petero no kuri Yezu, ni ikintu kiduhuza na Yezu directement. Ariko no ku isi Papa ni ikimenyetso cy'ubumwe bw'abakristo gatolika ku isi hose, aho bari hose. Ikindi rero noneho ni uko muri iyi minsi tuzizihiza umunsi mukuru wa Mutagatifu Petero, ariwe wari Papa wa mbere. Niyo mpamvu nyisohoye muri iyi minsi, kugira ngo izafasha abakristo. Wenda Kizito, tunakurekura kuba umukristo nkawe. Kizito, uri umukristo, wumva bikumara cyangwa bigufasha iki? Ni ibihe bintu uvuga ati: "Iyo ntaza kuba umukristo byari kuba byarampitanye"? Ngo ni imvugo abarokore bakunda gukoresha, sindi nabo niba ariko muyikoresha. Ah, oui. Bo jye ahantu mbona ukwemera ko abakristo kumfasha ni mu mibanire n'abandi, mu buryo kubana n'abandi. Ubukristo butoza kwihanganirana, kubabarirana. Umukristo arababara, ako kababaro ntikamukoresha amakosa. Burya hari igihe akababaro, iyo umuntu atakamanaginze. Kabyara ibibazo. Hari indirimbo nigeze guhimba mu myaka ishize yitwa Umujinya Mwiza, igasobanurira abantu ko iyo ubashije kumanaginga umujinya ushobora kukubyarira ibikorwa byinshi by'ishyaka, ushobora kugira ishyaka ugakora ibikorwa byiza, ariko iyo utawumanaginze ushobora kugutera ibibazo, ukaba wakora n'andi makosa. Urumva rero umukristu ni umuntu ugira imbaraga za roho zituma abasha gutsinda intege nke z'umubiri. Icyo ni cyo cya mbere mu bijyanye n'imibanire n'abandi, ariko no mu bijyanye n'imibereho ye bwite. Ibintu by'ibishuko, tentation, umukristo akaba yabasha kubidomina. Numva ubukristo ari nk'icyo kintu, ni nk'umuti utsinda intege nke za muntu. Kizito, wenda cyane cyane nk'abantu bakiri urubyiruko ntibakunda kubonera umwanya urusengero, bakunda kuba mu myidagaduro cyane kurenza ko wenda wababona bagiye gusenga, bakabyita ko wenda ari abantu bafite ibyifuzo, nibo bakunda wenda kujya gusenga. Ni ubuhe butumwa wenda cyane cyane nk'umuntu ukiri umujene uvuga ati gusenga ubundi byafasha iki umuntu w'umujene nka Kizito nk'aho bimazemo igihe? Njyewe iyo maze igihe kinini ntajya gusenga mba numva nsa nk'uwashwanyutse, mba numva nkeneye ikintu cyo kongera kikanyegeranya. Gushwanyuka nshaka kuvuga ni iki? Hano ku isi tuba mu bintu byinshi biturangaza, ugasanga umuntu ariruka ashaka amafaranga buri gihe, umuntu ariruka se ashaka ibintu bitandukanye bimuteza imbere, n'abandi noneho bamushaka, ku buryo umuntu aba akeneye igihe cyo kwiroturuva, akongera kumva icyanga cy'ubuzima bwe n'icyo abereyeho, akitekerezaho. Isengesho rero ni icyo gihe, isengesho ni igihe cyo kwitekerezaho no gutekereza ku Mana no kuba waganira nayo mu mutuzo. Uwo mutuzo urakenewe. Nkeka ko n'abatari abakristu ariko bajye bagira umwanya bigenera bo ubwabo, ibindi babishyire ku ruhande, ibitekerezo batekereze n'ubuzima bwabo, icyanga cy'ubuzima bwabo, sanse y'ubuzima bwabo, bizajya bibafasha. Kuko iyo umuntu ahora ajagaraye burya ntagira amahoro. Ni amahoro y'umutima mbere na mbere. Ariko ikindi kintu byafasha abakristu ni uko umukristu burya ahorana, hari ikintu nakwita mu gifaransa bita denominateur commun, ngo ni icyita rusange. Yahora asa nk'uteretse ahantu hamwe, ntabwo donc ubuzima bwe buhora buri équilibré, donc buba buri équilibré ku buryo nta cyiza ngo kimuhungabanye. Nawe arababara nk'abandi bantu, akanishima, ariko usanga icy'ingenzi aragihorana. Ikintu cy'ingenzi cyo kuvuga ngo ubuzima bubereyeho iki, icyo ngicyo aragihorana. Ikindi urubyiruko wenda narusaba ni uko n'abasenga ntibigahere muri church, ntibikagume mu nkuta za kiliziya handi basengera, ahubwo bajye bumva ko iyo basohotse mu kiliziya aribwo ubutumwa buba butangiye. Kizito, hari nk'ikintu wigeze usengera nk'icyifuzo, abarokore bakunda kuvuga ngo ni ibyifuzo, Imana ikagisubiza ukavuga ati iki gisubijwe kuko nasenze cyane cyane. Ibintu byose jyewe, imishinga yose nkora, ibintu byose nifuza ndabisengera, nkemeza ko Imana iba ibifitemo uruhare runini cyane, ngira ngo nka 99%, ariko nanjye nkaba mfitemo akantu. Akantu ngomba gukora kugira ngo ibyo bintu bigerweho, kuko ntabwo Imana ishaka kudukorera ibintu byose. Yes, Kizito, wenda tugana ku musozo, ni uwuhe murongo wo muri Bibiliya ugukomeza ku buryo uvuga ati iyo ugeze mu matage ukavuga ati uko byagenda kose, ariko nk'uko abantu abarokore bakunda kuvuga, hari umurongo uri muri Bibiliya ntabwo nzi ahantu wanditse, ariko avuga ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho, icyo kintu akakigenderaho. We niwe murongo ujya ugufasha ku buryo uvuga ati ntaho ibyago byaba bimeze gute, ariko mba numva usubijemo imbaraga. Mu Ivanjiri hari ahantu abayahudi babajije Yezu ngo ariko ko Musa yaduhaye amategeko menshi, nawe ukaba uzi utubwira andi 10, hari 10 ya Musa, hari n'ibyo Yezu yabigishaga, ati ubundi itegeko riruta ayandi ni iri. Yezu yabasubije igisubizo kirimo ubwenge cyane, yarababwiye ngo itegeko riruta ayandi ni iri rikurikira: urajya ukunda Imana yawe n'umutima wawe wose na roho yawe wose n'ubwenge bwawe bwose, atariko ngiye kubabwira irya kabiri risa n'irya mbere, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Afite yababwiye itegeko rimwe ariko arivuga mu buryo bubiri rikombinye. Ni ukuvuga ngo gukunda Imana n'umutima wawe wose bingana neza neza no gukundana na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ni itegeko rimwe ariko rivugitse uburyo bubiri. Jyewe iyo niyo filozofi ngendera mu bukristo bwanjye bwose. Nemera ko iyo umuntu afite urukundo ibindi byose biragenda, ibindi byose ni secondaire. Turagushimiye cyane, waturirimbiraho agace gato k'iyo ndirimbo nshyashya wahimbiye Papa. Le pape François, nous prions pour toi, reste le signe de notre unité. Nous rendons grâce à Dieu notre Père pour nos pasteurs dignes. Turagushimiye cyane Kizito Mihigo. Mwakoze cyane. Kandi twizere ko n'undi munsi rwose tuzagutumira. Anytime kabisa, nta kibazo. Karibu cyane. Merci beaucoup. Twari kumwe na Kizito Mihigo, yatuzaniye indirimbo yahimbiye Papa. Ni umukristo ukiri umujene, ubibamo rwose, akakomeza akabigumamo, ndetse akanavuga ati iyo ntasenze mba numva nashwanyaguritse. Namwe rero mujye mugira time, mufate akanya muvuga ati nyuma yo gukorera amafaranga, nyuma yo kwidagadura, dukeneye kujya guhura n'Imana. My name is Didas, keep watching, keep subscribing. Kumwigana Nyagasani, ariko bikananira, nyamara ndabyifuza.